murakoze cyane bene data muri hose nongeye kubishimira nongeye kwishimira uyu munsi imana iduhaye kugira ngo dusangire ubuntu bwayo imana rero ibahe umugisha imana ibagirire neza bari burasirazuba bari burengerazuba bari mu bihugu bitandukanye muri afurika mu burayi aho muri hose imana ibagirire neza bene data badukurikiranye twishimiye rero kongera kubana namwe kuri uyu munsi ndumva reka dusenge imana dukomeze ibiganiro imana ibahe umugisha cyane data mu izina rya yesu mana yacu nziza ikiranuka yuzuye kugira neza kwinshi ndagushimiye uyu munsi nanone ngushimiye aba bavandimwe bakurikiranye bino biganiro aho bari hose bumva ikinyarwanda urangura ukuboko kwawe kwiza ubagirire neza kubw'ineza yawe ikomeye n'urukundo rwawe rutangaje mu izina rya yesu kristu umwami wacu amen murakoze cyane rero imana ibahe umugisha uyu munsi ndumva nifuza ko twaganira ku gukomera kw'imana kandi tukanareba n'abantu bagiye bizera imana mu buryo bukomeye hari abantu bagiye bagira kwizera guhambaye kandi bagiye bagira kwizera guhambaye nabo babonye ineza y'imana burya bizeye imana nk'abandi bose bumvise imana nk'abandi bose ariko bagira kwizera guhiga abandi abo nibo bagabo nk'ababiri ndibuze kuvuganaho namwe mu nshamake ndagira ngo twihuse dusome muri Samweli wa mbere ibice 17 umurongo wa 17 kugeza ku 25 haranditse ngo bukeye Yesaya yabwira umuhungu we Dawidi ati gemurira abakuru bawe efa imwe y'ingano zikaranze n'aya marobe y'imitsima 10 wihute ubishyire bakuru bawe mu rugerero kandi ushyire n'umutware w'igihumbi barimo amasoro 10 y'amavuta y'igishwamwaka urebe bakuru bawe uko bameze maze unzanire inkuru zabo zimvaho kandi Sawuli n'abo bayisraheli bose bari mu kibaya cya Yera barwana n'abafilisitiya nuko Dawidi azinduka kare mu gitondo asigira umwungeri we intama ze yenda ibyo bintu aragenda nk'uko Yesaya yamutegetse arasukiraho bakikije amagare naho ingabo zihigira zigiye kurwana 21 nuko abisraheli n'abafilisitiya barema ingamba urugamba rwerekerana n'urundi maze Dawidi abitsa umurinzi w'ibintu umutwaro we aravuduka ajya mu ngabo aramutsa abakuru be akiganira nabo muri ako kanya ya ntwari y'umufilisitiya witwa Goliyati asohoka mu ngabo z'abafilisitiya atangira kwiyamirira nk'uko asanzwe Dawidi arabyumva abisiraheli bose bamurabutswe bashya ubwoba baramuhunga 25 abisiraheli baravuga bati aho murabona uriya mugabo uzamutse ni ukuri azanywe no gusuzugura isiraheli umuntu uri bumwice umwami azamugorora ubutunzi bwinshi amushyingira umukobwa we kandi azaha inzu ya se umudendezo muri isiraheli reka tugeze nko kuri 27 maze Dawidi avugana n'abo bantu bamuhagaze iruhande ati uzica uriya mufilisitiya agakura w'isiraheli igitutsi bazamugororera bate mbese uwo mufilisitiya utakebwe usuzugura ingabo z'imana ihoraho ni muntu ki reka ndekera nanone twongere dusome abami ba mbere ibice 18 duhere ku murongo wa 19 abami ba mbere
ibice 18 murongo wa 19 aranditse ngo nuko none ntumirira abisirayeli bose bateranire ku musozi w'i Karumeli kandi abahanuzi ba Bali uko ari 450 n'abahanuzi ba Shera basangirira ku meza ya Yezebeli uko ari 400 nuko ahabatumira abisirayeli bose nabo bahanuzi abatenereza ku musozi w'i Karumeli nuko Eliya yegera abantu bose aravuga ati muzageza he guhera murunga bangabo niba muzi yuko Uwiteka ari we ma nimumukurikire kandi niba ari Bali abari we mukurikira abantu baramusubiza bati iryo ja abantu bamusubiza ijambo rimwe Eliya yongera kubwira abantu ati nijye jyenyine muhanuzi w'Uwiteka usigaye ariko abahanuzi ba Bali ni 450 nuko nimuduhe impfizi ebyiri bahitemo iyabo bahitemo aguremo ibice babigereke hejuru y'inkwi ariko be gucanamo nanjye ndatunganya iya kabiri nyigereke hejuru y'inkwi ne gucanamo muhereko mutakambira izina ry'Imana yanyu nanjye ndatakambira izina ry'Uwiteka maze Imana iri busubirisha umuriro iraba ariyo Mana abantu bose baramusubiza bati ibyo uvuze ni byiza amen ndagira ngo ntatinze nenda guhuza aya magambo abiri tubonye turaganira ku mbaraga z'Imana turaganira ku kuzemera kugira abantu bemera imbaraga z'Imana kugira abantu bemera ubushobozi bw'Imana tumenye ko Imana ihambaye tumenye ko imbaraga z'Imana zihambaye noneho nuwizera yizere kwa gukomera kw'Imana twizere izo mbaraga zayo kuko Imana ni nyembaraga bene data wo muri hose abantu benshi bakunda kubona ko ibintu byinshi by'imbaraga abantu bakunda kubyitirira Satani tangaza byabaye ngo biriya byakozwe na Satani haba habaye ibimenyetso ngo biriya byakozwe na Satani ibintu byose abantu bakumva ko ari bya Satani ngo umurozi ngo niwe wakoze ibingire oya nge ntabwo nemeranya n'ibyo bintu gutyo kuko Imana yaremye ijuru n'isi ifite imbaraga zikomeye ariko ikeneye abantu bayizera reka mfata akanya gato yanse nuvugaho aya magambo mu gihe cya Samweli Abisiraheli bizeraga Imana bari bazi Imana bari abantu b'Imana bari baratoranijwe n'Imana ndavuga igihe cya Dawudi bari baratoranijwe n'Imana Imana ibaha n'umwami umwami wabo abasauli Sauli rero nabakuru ba Dawudi bari baravutse mbere ye bari abantu b'Imana rwose pe bari abantu b'Imana banayizeraga ariko mu gihe cy'amakuba bageragejaga gukoresha ubukoryo na taktike basanzwe barize mu gisirikare ariko ntago bari bizeye Imana bayiringiye nk'uko Dawudi yari afite umutima wiringiye ku rwego rwumva ko nta muntu wayisuzugura kandi ahari ibintu byose rero bikenera umuntu uribuze kuvuga ijambo riri mu butware buhamya Imana Imana nayo ikigaragaza no mu gihe cya Eliya nuko byari bimeze ari Ahabu umwami w'Abisirayeli ari n'abahanuzi b'ibinyoma bariya bari barabaye abahanuzi ba Bali bose bavugaga ko bizera Imana no kuvuga ngo usibye umugore wa Ahabu wari warazanye Imana z'inyamahanga akazizana mu Bisirayeli ariko Abisirayeli bose bahaga Uwiteka Imana yaremye ijuru n'isi Eliya rero aza gutinyuka yumva ko Imana yabo idakwiye gusuzugurwa arayizera mu bushobozi bwayo n'Imana yumvise Bibiliya iratubwira ngo Eliya yari umuntu nkanjye nawe yari umuntu nkawe yari umuntu nkatwe ariko asaba cyane ko imvura itagwa Imana iramwumvira arongera asaba cyane ngo Imana ikingure ijuru nabwo iramwumvira rero yari umuntu nkanjye nawe nanjye nawe uyu munsi twagaragaza icyubahiro cy'Imana murakoze rero ndumva nari buvuge byinshi ahubwo ndagira ngo tuze gukurikirana ubushize twababwiraga ko tuzajya mu giterane Karangazi n'abantu bakurikirana ibiganiro byacu n'urayini mugenda mubibona kandi ubushize nari kumwe n'abana Imana yadufashije bakava mu muhanda
uyu munsi bakari abakozi b'Imana abadukurikiranye benshi mwakomeje kuduhamagara ndetse na bamwe mwaje kutureba ku rusengero abandi mwakiriye agakiza muri benshi rero ndagira ngo uyu munsi uyu mwanya ne gutinda ibyabaye mu giterane byaratunganijwe ndagira ngo studio babidushyirireho dukomeze tubikurikirane asigaye Imana ibahe umugisha nyuma nitumara kwakira nitumara gukurikirana iby'Imana yakoze mu giterane turaza kwakira amatelefone yanyu dusengane Imana ibagirire neza kandi Imana ibahe umugisha mugubwe neza Imana ibishimire ndagusabye kugira ngo wizere imbaraga z'Imana wemere imbaraga z'Imana Imana ibahe umugisha kasabe studio badufashe Imana ibahe umugisha ndamushimye uko ni umugabo ukuri ni umugabo utagutera mutya koko izina rya Yesu izina rya Yesu izina rya Yesu umwatanye umwatanye komeza jene umwatanye komeza jene umwatanye komeza jene umwatanye komeza jene ndamushimye uko ni umugabo ukuri ni umugabo utagutera mutya koko yenda bwiza ukuri satani yaranyishe yarapfuye umunsi wanjye washize koko umunsi ufatwa umunsi umwe uwo munsi urangiza kuri ya kwezi cyuko ari cyo ashimira imana yari yarabimwibaze yari yarabimbwiye koko nawe ibyo ndwaye nuko mbonera mwana wanjye ntari namushyize igiye kujyamo hitambikamo kubara abana banjye mfite abana icyenda nanjye ndi n'umugore wanjye banyandikira abantu cumi n'umwe bamaze kubandika mituweli iranga nyahangaha ku irembo biranga njya ku murenge biranga njya ku kagari biranga njya ku karere niho nabitumije noneho buresha irazamuka ngiye kugira ubukwe bwabugiyemo mbikora ndi mu bukwe byose birakuranga ariko ndashima imana yanjye koko njyewe nta muntu nta kintu kindi niyambaje uretse imana yanjye urumva niyo natabaje mu bikorwa byo gukora byose yikoreye byose nabibwiye koko nageze aho umwuka wanjye uhera nkajya mbwira madamu nturanyije ko ururimi rwanze ko kuvuga byanze nkareba urupfu umunsi nkarandeba urupfu abana twari turi kumwe bari bandwaje nibo babizi ariko uwo munsi nareba urupfu iyi myaka yose ishize ariko gahini n'amazi ibyumweru bitatu mu bitaro ariko ndareba urupfu imvayo ndazangira ariko ndashima abakirisitu baha ndashima ab'ingenzi baha koko barankingiriye ndabibona urumva ab'ingenzi nararanaga nabo uko nabaga ameze uko niko nararanaga nabo nkabona dusenga nkareba bari hirya basenga ndabibashimye kuko bampagazeho naho ubusimbagiriro manaribagira koko ndashima imana yanyuje kandi n'ibikorwa nakozwemo ndabishima kuko nabiyibukije ikanyibuka urumva natanze imyumbati aha mu rusengero urumva amafaranga natangaga ibyo nezaga byose twarabigabanyaga ndashima imana n'ibyo nariganyije imana izabimbabaza nayisabye imbabazi imbere yayo pe kuko navuganye nayo igihe gihagije ndashima imana yankurije ndashima abakirisitu babo ndashima nawe bavuga gutuma nawe njya gushima kuko ibyo wakoze birakunze ntabwo ari iby'imana ni imana niyo ariko nawe yagukishije barayisabye kugira ngo ujye kuri data yaciyemo mu ijuru
Yes, I'm going to go to the house. Okay, I want to ask you. Murakoze rero murabona imirimo y'Imana uriya muvandimwe ejo mundi mvuye hano muri studio barampamagaye ameze neza yarakize yarabuhutse ari nundi mudamu mwumvise atanga ubuhamya nawe yari yarafashwe mu kwezi k'8 acika umugongo we yashimiye hano kuri televiziyo yahamagariye hano rero murabona imirimo y'Imana bene data aho muri hose ndagira ngo wewe warucitse intege warunaniwe wizere imbaraga z'Imana Imana iracyakora rero ntatinze cyane ndifuza ko noneho dufungura umurongo tukita ba telefone zanyu Imana ibaho umugisha kampere kuri uyu hello karame ni ntabwo ureba ko rije gukwita base dore telefone nitaba ngiyi nije turo tuvugana na uyiriho ntabwo ureba ko ndi wankwitaba kuri iyi telefone mfite mu ntoke yalo okay aha ngaho rero umbwira icyifuzo cyawe urinde uherereye he ee bya gucanze Ego mama. Jya kure ya televiziyo gatoya. Cyangwa ugabanye volume cyane. Urinde Uri Claire Umuntu twasengeye ninde Okay Mani habwe icyubahiro rwose nawe washakaga gutanga ubuhamya bwe ufite cyifuzo ki cyangwa ufite kibazo ki Sawa urakoze cyane reka twumve nabandi Hello Naguvuga Hello Muraneza Muramahoro Nase nari mfite ikifu Urinde uherereye he Oh wagiye Sawa Hello No Hello Zamurijwe twumve Hello
Hello. Zamura ijwi ntabwo uvuga. Yesu ashimwe cyane. Amakuru ni meza, witwa nde, wiherereye he? Hello. Hello. Mukomeze mwohereze message kandi abifuza kujya ku rubuga namwe mubisabe. Tugira urubuga rw'amasengesho abarwifuza kurujyaho mubisabe turabashyiraho. Hello. Hello. Karame. Ego Kerema. Urifuza iki Kerema? Urifuza provisoire. Wize iby'amategeko y'umuhanda? Wize iby'amategeko y'umuhanda? Imana igufashe kandi kujya imbere, uyikorere uyitsindire mu izina rya Yesu. Uzashire kubwoba. Ukorere provisoire, Imana izakujya imbere uyitsinde mu izina rya Yesu. Urakoze Kerema. Yakoze cyane. Hello. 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 Karame. Hello. Karame. Hello. Genda kumva. Mukomeze muhereze message. Hello. Karame. Yesu ashimwe cyane. Hello. Oh, rezo zabaye rezo, mwohereza ama message. Hello. Hello. Ndashima Imana. Urinde uherereye he? Hello. Urinde uherereye he? Uri ku murindi wa Nasho. Yego mama, witwa nde? Emmanuel Habimana. Yego mama, tubwire. Nzabona impa Emmanuel. Yego nzabona impa, ngaho tubwire. Yego. Karame. Nawe ni ikintu wakwisubiza? Ngira ngo ni amarezo. Icyo ni ikibazo cyoroshye. Hello. Karame. Hello. Hayo ngira ngo amarezo yanze. Amarezo ngira ngo yanze. Hello. Karame. Yesu ahabwe icyubahiro mama. Turashima Imana. Urinde uherereye he? Ku Gisozi. Sawa, mukanya turaje dusenge, turabura iminota mikeya ngo turakira telefone nkeya hanyuma dusengere abarwayi. Nawe ufataho urwaye, wizere gukira. Hello? Kandi ubishoboye wazagera no ku rusengero tukagusengera gutya turi kumwe. Dusengera i Nyamirambo haruguru ya Hotel Baoba.
Wazira kuri telefone tukakuyobora. Yes, agu umugisha Chantal. Karame. Karame. Hello. Karame. Yes, ashimwe cyane. Ingabire Sara uherereye he? Twamaze gusengera hano kuri televiziyo igitangaza kigusanga ikibungo. Yego. Haleluya, zamurira Imana icyubahiro rwose kandi uhumure. Iyo ndi Imana yaguhaye izavuka, nta mbaraga zindi zizigera ziyikoraho. Oya, humuri tuma batwita. Umva mama, ntega amatwi umva aya magambo. Ituma batwita ni nayo ituma babyara. Twagusengeye kuri televiziyo hamwe n'abandi uzamura kwizera. Umaze kuzamura kwizera, Imana iguhinda wari warabuze imyaka yose. None uyu munsi uratwite. Iyatumye inda yawe ijya mu mwana, nizatuma ugeza mu mezi 9 ukabyara. Humura rwose, n'ujye unicara ugishima Imana, ubane n'Imana, wirinde guterura ibintu biremereye no kunama cyane. Cyane cyane muri iki gihe cyo gusama cya vuba. Ahasigaye uwo mukozi w'Imana turamutegereje mu izina rya Yesu. Yesu aguhe umugisha cyane kandi ugubwe neza, ugira amahoro ya Kristo. Amen. Hello. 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 Karame. Karame. Muraho neza? Urinde? Yego mama. Icyifuzo ni ikihe? Gerageza ugere ku cyifuzo. Amasaha ari waradufata mama, aya masaha ya televiziyo biba byiruka. Yego ma, urakoze cyane. Abandi murakomeza kuduhamagara dushoje, ubwo murihangana, ntabwo nabitaba mwese. Imana ibagirire neza, reka dusenge Imana. Tugiye gusengera abantu bagiye kwakira Yesu umwami n'umukiza. Nidusongeza dusengera abarwayi, abafite ibyifuzo bitandukanye, abatabyara, abarwaye indwara zikomeye. Mutangire kwitegura kwakira ibitangaza, kuko iyi ni isaha y'ukuboko kw'Imana ku buzima bwawe. Ufata aho urwaye, kubitekerezo bari kubikora, tugiye gusengana. Ariko reka duhere ku bantu bashaka kwakira Yesu umwami n'umukiza. Subiramo aya magambo avuga ngo: Mwami Yesu, uje imbere yawe, nizeye izina ryawe, mbabarira ibyaha byanjye, nanjye nemeye kugukurikira no kugukorera by'iteka ryose, mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen. Urakoze Mana yacu, kubw'imbabazi zawe n'urukundo rwawe rukomeye. Urakoze kuko wuzuye kugira neza kandi ukora imirimo y'icyubahiro. Ukesha icyubahiro kuko uri Imana yacu. Izina ryawe rishyirwe hejuru. Tunanije buri mbaraga z'uburwayi. Mwami, rambura ukuboko kwawe kwiza, kiza uburwayi, kiza ubumuga, tanga urubyaro, girira neza abantu bawe, zana amahoro, ubaka ingo, kora imirimo ikomeye, mu izina rya Yesu. Amen. Murakoze cyane, Imana ibagirire neza. Shalom.